Ariko chérie, nawe uransetsa ko ibyo bintu z'ubwo birashoboka. Ariko mubwire, wumvisha ibiryo byaha, wumvisha amahumbezi hano, akayaga ahantu ndahakunda, amakunda. Cyane, muri iyi minsi nanjye. Nkunda noneho haba icyo bita spécialité hano, bakugirira inkoko nziza, barayotsa neza, bamara kuyotsa bakayishyira mu ifuru, ikaza imeze neza ifite, kugira ngo wayumvishije, wumvisha neza. Wanyemeje. Muramukorera. Noneho n'umunsi Muramwemeza. Nahenze kabisa. Ubutaha hano ushaka gutwara ni ibanga, ntabwo wamenya. Ashaka nawe rwose, sinzi, ujya ukambeshya iki? Ntubeshye iki, chérie wanjye? Iki uswara igihe acamo ari iminsi 2 tutavuganye, kandi urabizi ndamushaka. Iminsi 2 gisha navuga nawe ibyo uvuga ni ukuri. Bizi ngo ndananiwe ngiki. Urabizi se, hari igihe bitwa n'akazi kenshi, ibintu nkaba mu kazi, bakamvana aha bakanjyana aha, bakamvana aha bakanjyana aha, nkarirwa ndi kuzenguruka. Buriya iyo ubonye umpamagaye simwitabe, hari igihe mba mfite akazi kenshi, no gufata telefone bikananira neza neza neza. Siko ngiye, hari igihe njye ngira ngo ufite n'undi mukobwa wa sitereta. Ngo iki? Hari igihe mba nakwizera bose, uyu mutipe wari umbeshya iki iki, ubu ntafite undi mukobwa wakundana. Nkaba mvuye kumureba hano nkaza kureba. Wanabikora subiza abatipe b'iki gihe se, nawe ugiye kubihakanira? Shanjye ndabakunda, urabizi, ntabwo ibintu nabikora. Nanjye wese ndawukunda. Kandi ko hari igihe turavugana. ngeraho. Iyo nabonye umwenda tukabonana, hari icyo nagukorera? Ntacyo utamwaye, ko hari igihe ngeraho. Ni ukuvuga ngo buri minsi yose tubanye ntabwo ujya unyizera? Kwizera sometime, ariko hari igihe nyine Undeba ukabona mfite ubwesikoro? Mhm. Nibyo. Reka nkubwire, ntushaka Ko kunyizera. nawe urabizi, iminsi 2, umwe Chérie n'igice wanjye, mva nkubwire, nyizera. bigashira tutavuganye. Ndagukunda, urabizi. Ndashaka no kuzakujyana ahantu hamwe gutembereza, gutwara mu Rwanda, kwereka ababyeyi bakakumenya, inshuti zanjye zose zikakumenya. Ubundi iki niyo projet njye nawe dufitanye ngiye kugukorera, siko bimeze? Ntabwo umbeshya? Ntabwo nakubeshya, kandi wowe byizere, uzabibona umunsi nabikoze, sibyo se? Cyangwa ubona niba rero utari kunyizera haba harimo ikibazo. Oya babe, ariko nawe byakubaho. Urukundo rugomba kubakira. Iyo wari wampamagara nkanga kukwitaba se? Ntabwo urabyanga. Wari wambura umunsi n'umwe? Reba ukuntu usa, ukuntu usa, reba, reba inzobe, waba fraîcheur ufite, reba ukuntu wambaye. Ugiye kuvuga ngo Ubundi bakubwira ngo niba ushaka kureba ikofi y'umugabo, ujye ureba umugore we. Ukigenda bahita babona ikofi yanjye, ndi ikofi yigendera yuzuye amafaranga. Usanga hari n'abandi, eh? Wanjye nda amafaranga aya, nta bandi, uretse gato n'abandi njya nyaha. Ni wowe gusa, amafaranga yanjye arya wowe, usa neza, uri ukuntu uba usa, iyo utambuka hano bavuga ati uriya muntu watwereka umugabo we cyangwa umuhungu umutereta. Twakaba bamaze kubona ukuntu usa. Ikibazo n'umunsi nishimye Fresh. cyane pe. Ureke ngiye, uriya izuba rirankubita, umunaniro, reba nsigaye nisigaye gikoto ntinamfate, nsigaye n'ibyo kurya ntibingere wana. Buri munsi umbwira ngo urananiwe, urananiwe, ahubwo uyu munsi sinzi ukuntu byagenze. Ari ntabwo wakoze. Urumva uyu munsi byabaye ngombwa ko narako numvaga ndushye pe, ndavuga ati ibyo byose reka nakaga gakonje nanjye niyiteho, ndebe ko byibura nakubona umwanya tukaganira. Iminsi yose nihugiyeho, njye muri gahunda zanjye, nkajya nanjye hano nkumva mu by'ukuri ibintu ndi gukora ntabwo ari byo. Avuga ati rero byibura nshakisha akanya tuganire, no ku mubano wanjye nawe, turebe projet uko zimeze, dupange no kubana. Reka ibintu byo gukomeza dukundana gutya gusa bidafite purpose, bidafite intego, ibi nta hantu byatugeza, kuko urashaka ko urabujije wo gutuma utanyizera. Cheers, chérie wanjye. Cheers. Nawe ubundi se imishinga ngufitiye ni myinshi, ni myinshi pe. Ese ukunda iki? Nkunda iki? Iyo utakoze, Wowe utazi ikintu nkunda? Unamutemberera. Usibye ko ngira umwanya muke, ariko iyo ntakoze nkunda kujya kwirebera umupira, football, kujya kwirebera filime, uburyo berekana za sinema, berekana filime nziza cyane, nkumva nkaba mfite umuntu ukina filime nkunda cyane, baza ngo nini, bamwita Denzel Washington, umusaza w'umuhanga cyane uzi gukina filime. Basi reka twifate agaselfie. Aya, Cyane ko selfie, na selfie. posting. Ah, Basi ah, ntabwo uzi ko iyo abatipe basohokanye Ah, n'abasore bawo sawa. ibifotora kugira ngo bajye bibukira. Ah. Ubu ngiyo ugiye kuyigurisha se, menya amafaranga. Posting. Wese sho ukunda iki wowe? Numva uko bimeze. Nkunda kureba nyine match football, ariko nkunda umutipe bita Cristiano. Nawe ukunda football? Yego ko cyane, noneho nkunda Cristiano, ndamukunda nk'ubwo ndamukunda ubyumve. Ndamukunda cyane, ntuzi ukuntu ateye neza, ameze neza, wowe wamubona afite ituze, none muremure, abyibushyemo nyine, ewa ni mwiza cyane. Nisi kubaye gutyo kubaye. Cristiano Ronaldo. Ndamukunda cyane. Numve ko aba banyafurika mana, ubundi abanyafurika sinzi ukuntu bameze, kwiki Imana yabaremye nabi ubundi. Cristiano Ronaldo umukundira iki? Nta mutipe byinshi cyane, ameze neza, noneho ukuntu asa n'icyuki. Uzi ngize nk'amahirwe nkajya kumva wumva ngo yaje mu Rwanda, ehehe ntashya, ubyumve ko ikintu cyose Wakora iki? yansaba cyose ntakimuha. Noneho njye nkimureba gutyo Wamuha iki? tukirebana, atarambwira n'icyo anyifuzaho, nakibwira. Ariko ntabwo ari Cristiano Ronaldo uri kuvuga ngo. Yego ko ndamukunda cyane, ubyumve, nkunda cyane. Uzi baby ko mbona urakaye, ubaye iki? Ko mvuze Cristiano ni ikibazo? Oya, ntabwo ari ikibazo. None se ko mbona ubaye? Save. Bigenze ute baby? Ni Ati. Ubwiye ushobora ugenze gute? Cristiano Ronaldo. Ndabona isi uhinduka, mbese hari ikibazo kirimo? Ufana we. Si ko mukunda? Oya, ndabizi. None se kera? Izo kuri 5. Okay. Ni kode. Yego, n'amazina umwana. Reba nakwishyuye. Mbanze ndebe kuri telefone. Ndabona yaje, none se ko ari makeya, ko mutashyizeho yose bose? Ni make. Ko mutashyizeho amafaranga yose? Arambwiye. Cristiano Ronaldo arayishyura. Cristiano se ari mu Rwanda? Ntabwo bimenye. Cristiano ari mu Rwanda. Uyu ni umugore yarakundana, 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 bacata buri munsi. None se ubwo ngenda ntitwara? Nishanisha abantu ingagi se twishyura fagitire mu Banyafurika turi. Amafaranga. Cristiano Ronaldo yishyura. Nese kuba mbivuze birakubabaje? None se ubwo bwose ndabigenza? Cristiano Ronaldo akwishyura. Yego se, none se madamu nyishyura, ubwo se ndabyitwara mu Amafaranga mfuka? mfite, uriya niwe wari wanzanye, nari nzi ko anyishyura. None rero ibyo bintu ntabwo ari njye ushobora kubibwira, reka mpamagare manager muyivuganire mubyiganire. Amafaranga ndahamagara baza kuyaboherereza. None se ubwo ibyo bintu nanjye ndagenda mbiripotinga gutyo uri kubimbwira? Basi mumbabarire, nese twari twazanye dore aragucitse, niwe None se wari uragira ngo wanzanye. ngende gute kandi mwe mwazanye, ahubwo niwe ngomba, none arancitse, ubu se uragira ngo mwirukanke inyuma? Basi mumbabarire, ndaza kuyaboherereza. Shana ukuri nta kintu nagufasha madamu, ahubwo nanjye mfasha unyohereze akazi, winyangiriza akazi, cyangwa mpamagare manager mwivuganire ukuntu biri bugende. Oya oya, ndaza kugera mu rugo. Oya, shaka igisubizo nonaha, ugihagaze aha ngaha shaka igisubizo. Ese wowe ntabwo Ntabwo byakubaho? bishoboka ibyo bintu, Nta ntabwo ibyo bintu mu mafaranga kazi mfite. nabivuga. Nta mafaranga mfite. Oya, mbabarira winyangiriza akazi. Bose wowe Twumvikane. niba uyafite ngaho yatanga. Ntabwo, none se njyewe nari mbizi ibyo ngibyo byanjye? Uriya muhungu mbonye ari we Mfasha mwazana nk'inshuti. none aragiye aragusize, none se uragira ngo ubyitwaremo gute? Mfasha nk'inshuti. Oya, reka mpamagare Ndaza manager mwivugane kuyakoherereza. cyangwa mbwire boss nawe ari hafi. Oya, ndaza kuyakohereza wowe niba uyafite. Oya, ntabwo wava hano utanyishyuye. Asi wambabariye, mfasha. Ntabwo wava hano utanyishyuye, n'ubu byari 25 none yishyuye 15. Ibaze wumve ko nta n'igihumbi mfite kuri phone. None ubwo biragenda gute rero? Ihangano yanangire, ndaza kuyaguha. Nta mafaranga nanjye mfite, nicyo kibazo. Ese biragenda? Byibura iyo mbanye mfite nanjye mba nyagutangiye, noneho nkagusigira nimero Ese ukazajya. biragenda gute? Ubwo rero njye mpamagara Yawe yari manager. afite basi. Ntabwo najya muri ibyo bintu, naba ndi kwica akazi. Ihangane, mfasha. Njye ntayo mfite, mba nyigutangiye iyo mba nyafite, ariko reka mbwire manager wenda mugire ukuntu mubiganira mubyanzure, naho ubundi kugenda ntabwo wava hano bidakunze. Misunda bigenza gute? Basi ngaho ngiye namukundi bubigenza. Ahubwo wowe tekereza vuba vuba, wihuta Nayo utekereze mfite icyakorwa nayo mfite igisubizo. kuri telefone. Oya, yabonye igisubizo kuko ni ngombwa. Ntayo mfite pe. Nawe mabuja, nawe reba, mba nabyutse nje mu kazi. Ibyo None murashaka kunyicira akazi we n'umukunzi wawe. Sinari kwirukanka n'uriya muhungu, ngize Imana ahubwo wowe usigara hano. Rero shakamo igisubizo. Basi mfasha urebe Shakamo yawe igisubizo yaba cyawe. iyafite basi aya nanjye wenda siko. Noneho basi reka nkubwire ukuntu tugiye kubigenza. Rero none ndasigara na telefone yawe, sibyo? Noneho nuza kuyabona uraza tugusubize telefone yawe. Oya. Oya, ntabwo ushobora gukunda. Nta telefone. Ntabwo ushobora gukunda. None urashaka nimero uyitubwire, ndayiguhamagarira. Oya. Oya, ishakamo igisubizo, uze utore telefone yawe uzanye amafaranga. Oya, nanjye nta kundi kuntu nabigenza, nta kundi kuntu nabwira rwose. Cyaza ndumva reka tipe b'iki gihe ibintu nkoze ndetse ndayakura he? None ni ukumubona agenda, kumbe mu mufuka nta kintu kirimo. Uzi ko nari nzi ko afite ibiceri, nabonaga abyibushye ari ibogari, nkagira ngo yanaparitse n'imodoka ku muhanda. Gusa noneho telefone yanjye barayitwaye, amafaranga yo kwishyura n'1000 mfite. Ubuse ndabigenza gute koko? Sha, ni ukumubona, abatipe bo ni aba fake gusa.